what's the problem with my mind? Günümce sayın Fatıma. Doğru vurgu, doğru vurgu. Bu daha önce. Bosi wa urauna hishije uzuza uzamusabiti yaje nako what's up with it nawe rukumwihanganije nandi wa mwihanganije nako yabyu ubu abeshi bari muri ko ndani bari abagabo rero imana na satani muzabiteho kuje kureba abantu ndasi by'imana imana n'umuntu nako wabitandukanye wabeshi ngemva mu rugo ndani jana afite yo kuri ntabona ndabizi nimba kitari yamaye cyangwa yamaye ndabizi njyewe nishimira Uwiteka ko nzi ko Imana ibaho iyo mbonye icyo kurya nisha Uwiteka azabikora bino byose bizabanye nzi wowe urabivugaho iki rero Evana ndabona rwose Evana ibintu biriho ni nyasirimo yatugenda buri munsi ahubwo tujye twihangana ibyo mubitekereza wowe mwadukorera iki kwera Thank you.
Thank you.
ngo mwese mukomeze kudukurikira rero muri kubona uburyo polisi n'abashinzwe kuzimya uburyo bari guhangana n'iki kibazo kugira ngo byibuza mu bintu biri guhiramo hano hagire ibirokoka gusa n'imbaraga nyinshi zitoroshye bisaba risque ubwo ubona n'abakozi n'abantu bashinzwe kuzimya bemerewe bakajya mu muro kugira ngo hari mwinshi cyane bose waje ari kwanga bose harimo gushya arakuru ngende umwe nagerageza kwinjira bambujije urumva nta muntu uza kwinjira mo imbere bambujije kwinjiramo ndimo najya kwinjira bakankubita
Thank you.